y'urukundo. Inkuru y'urukundo rwa Eva ndetse na John. Ni inkuru y'urukundo itangaje ndetse n'inkuru y'urukundo iryoshye cyane kandi irimo n'inyigisho. Kadutangirira inkuru yacu ku kibuga cy'indege, aho John aba avuye muri Amerika, inshuti ze ndetse n'abavandimwe baje kumwakira. Aba ari kugenda asuhuza abantu bose ubona ko yumiwe. Gusa mu baje no kumwakira haba harimo na girlfriend we. Uwo girlfriend aba yitwa Sonia. Sonia arihuta cyane akamuhobera, of course nk'umukunzi, akamusomagura akavuga ati nari ngukumbuye sheri, nari ngukumbuye cyane kubera iki watinze. Nyine uri kumva story nyinshi nyine ubibona. So mu bashuti be hari hajemo undi muhungu w'umushuti we, ariko uwo mushuti azana n'umushuti we w'umukobwa. Uwo mukobwa yitwaga Eva, yari umukobwa mwiza, unanutse, useka neza, oh my god, ufite ninkubwira ngo araseka amasaro agaseseka, wow, ishinya ya black nziza, inyinya, oh good lip, mva nyine yafite everything, afite tayi nziza, ntabwo mfite uburyo namudescribing, gusa she's so cute. Ni ukuri yari mwiza. So bose bagendaga baza gake gake baje gusuhuza John. Of course girlfriend we yahise ajya ku ruhande, ubona ko n'abantu bishimye. Eva yaje gusuhuza John, ariko ukabona ko oh my god, John ari kumwitegereza cyane. Ariko ni bya bindi by'abanyamerika ko kundi nyine ubona umuntu ukabona ari kwitegereza umuntu cyane, ukavuga ati what, nyine bikagucanga. Gusa Eva wabonaga nta kintu bimubwiye. Ikindi yaje azanye n'inshuti imubwira tugiye gusuza umushuti wanjye, don't worry, ntugire ikibazo, everything it will be fine, buri kimwe cyose kiragenda neza. Ubwo Eva yaraje yaramusuhuza, basuhuzanyije mu ntoki, of course ntabwo bari baziranye, yamusuhuje nk'umuntu usanzwe. So barasuhuzanyije, ariko ukabona ko John yishimye. Yabonye marayika. Ariko uzi ko ibintu bajya bavuga ari byo, mu Rwanda dushaka kuba dufite abakobwa beza, oh my god, gusa ni mwiza by the way. Kandi ikindi n'abandi bakobwa bose bari mu Rwanda ni beza, ahubwo tujye twihagararaho. Ubwo nyine barasuhuzanyije, ubona ko John yamwishimiye, he's so excited nyine kubona Eva muri iruhande. Umva ntabwo yari yitaye ngo girlfriend wari aho ngaho, gusa nyine yitwaraga nk'umuntu of course ufite girlfriend kandi ari aho ngaho buri kimwe cyose. Uwo John yari yaje ahagana ku wa gatanu mu masaha ya kumanywa ukuntu, ariko bwenda kugorobamo, nyine mu masaha ya afternoon, nyine guhera saa 8 kumanuka kugeza ayo masaha. So byageze nimugoroba, John aravuga ati why not, muze tujye kurya shusho, muze tugende tujye gusangira tunywe n'iki. So ubwo barasohotse, gusa nyine wabonaga ko wow, na Eva yamwishimiye, ariko nyine yaratuje nk'umuntu yabonye ko afite girlfriend, nta kindi kintu ashobora kubikoraho. Gusa nyine ubona ko nawe yamwishimiye, ariko ntabwo ari kubiha umwanya cyane. So ubwo ngubwo baragiye barenjoyinga, baranywa, ariko girlfriend wa John ariwe Sonia yari afite gahunda in the morning, yari afite gahunda mu gitondo, yari afite gahunda y'ubukwe. So barenjoyinze bageze amasaha ya saa 5. Oh, Sonia yabwira sheri we ariwe John, I'm glad babe, please I need to go home, mfite kugenda nkaruhuka kubera ko ejo umunsi wanjye ni muremure, nzaba nagiye mu rugo, I mean nzaba nagiye mu bukwe. Ko ndi kuvugishwa, oh my god. Gusa nyine wabonaga ko ni ibintu biryoshye, of course nko mu boyfriend we kandi bakundana, yagombaga kumurespectinga, akavuga ati it's okay, twagenda nta kibazo. Uri kumva ntabwo girlfriend yagenda ngasiga umusheri we, no, ntabwo baby yagenda ngasiga sheri we. Of course bahise bahaguruka baragenda. Bageze imbere hashize nk'iminota 2, Eva biramucanga, aravuga ati se kagiye atishyuye bite, biramucanga. Ubwo ngubwo muri ako kanya kiri kubitekerezaho byamucanze, lo type ari we
John yahise agaruka inyuma arambwira ati oh I'm sorry nani bagiye kugusezera so njye ndagiye girlfriend wanjye afite ibintu azajyamo ejo so we have to go. Arambwira ati okay nose kugiye kare. Arambwira ati nyine dufite ibintu uri kumva ntago yansiga. Okay I understand you. So oh my god ubwo nyine babuze icyo bakora. Eva mu gihe ari kwirebeshwa hirya no hino John aramureba arambwira ati ntugire ikibazo mufate icyo munywa cyose mwisanzure ntacyo bitwaye nishyuye. Uri kumva nyine of course nk'umukobwa mwiza tugomba no kwihagararaho yumvisha amusuzuguye. Yavuze ati no this is not me mfite kwihesha agaciro uno muntu ntanyuzemo ijisho vraiment. Ubwo Eva nawe yahise avuga ati oh okay nta kibazo nanjye reka nshaka akamoto ntaye. John aravuga ati oh okay ujye gutaha it's okay nta kintu bitwaye ariko nyine wari kuguma ukenjoyinga n'abandi bashuti mugenge ntahari ntacyo bitwaye. Ubwo John yahise agenda na girlfriend we baragenda. Ubwo na Eva yahise agenda n'abo bashuti be b'abahungu buri bose barataha. Of course Eva yaratashye yari yishimiye umutipe yamwishimiye ariko nta byadanje ariko akunda uhura n'umuntu like okay bakaba inshuti biraho ngaho nta kintu kibiri inyuma pe. Ubwo bwarakeye nko mu gitondo mu masaa 12 zishyira saa moya guys John yari yasaze yakoresheje telefone ya wa mushuti we bari bazanye kuri airport. Uwo mushuti we aba yitwa Shema. Arambwira ati Shema please wantiza telefone yawe. Ngira ati oh harya ntabwo uragura simukadi y'inyarwanda. No ntabwo ndayigura sha kandi ndashaka gukolinga umuntu. Arambwira ati okay nta kintu bitwaye. Ubwo ngubwo yarayimuhaye mu gihe bakiri gucilinga kwa kundi uba wivugishwa ku ruhande n'iki. Aranje atamaze harya mbebe twahuye ejo yitwa nde. Arambwira ati oh yitwa Eva sha. Arambwira ati okay. Ubwo yahise searching izina rye muri telefone abona koko n'ubundi yanditsemo Eva friend. Aramuhamagara 1 time 2 time aramuhamagara koko like inshuro 15. Like John yari serious. Oh my god. Gusa nyine Eva yarebaga umuntu uri kumuhamagara izo saha kandi batashye batinze. Uri kumva barananiwe kirebaga umuntu umuhamagaye akabona ni Shema kandi akabona Shema ni inshuti nta mpamvu afite kumuhamagara muri icyo gitondo. Ahirya sina araryama ahirya akara yitereka hirya araryama aravuga ati oh araryama bigeze nko mu saa moya nibwo yicuye aricara ku gitanda amajije guprayinga. Nibwo yarebye muri message bamwoherereje kuri WhatsApp abona Shema yamwandikiye message yanditseho ngo this is John. Oh my god this is John like nyine Eva biramutungura biranamutangaza cyane. Yahise ahamagara Shema of course bwo yahise akeka uko ari John wakoresheje telefone ye. Yaramuhamagaye ambwira ati hello umeze ute? Meze neza. Waraye neza? Ego of course naraye neza nta kibazo. Oh nawe waraye neza? Ya naraye neza ariko uwo byo muhamagara cyane sinzi. Oh I'm sorry numvaga nshaka kubonana nawe ejo narakubonye ndakwishimira ntabwo twigeze tubona umwanya wo kuganira nyine gutyo numvaga nyine nifuza kuganira nawe. Eva biramucanga aravuga ati okay ndaje nguhamagare gatoya. Ubwo yahise amukupa aratekereza avuga ati se umuntu ari kumfata ute afite girlfriend ari kumamagara he need to talk to me arashaka more conversation with me. Oh my god uno muntu aranshakira iki? Gusa njye ntabwo yabitinzeho. Ikindi Eva yari single and searching. Yari single ari wa muntu ukeneye umukunzi uri kumva ariko nyine ntabwo expectingaga yuko like yakundana na John cause yari yaraye aberetse like aba presence aberetse sheri we so ntabwo yabi believingaga somehow.
ubwo yaramuhamagaye arambwira ati okay I'm sorry nari ngiye koga mu maso ariko nyine okay it's fine naza kukureba nta kibazo. Ambwira ati okay nta kibazo. Uri kumva nyine nk'umuntu udafite sheri, nk'umuntu uri single n'iki noneho kumva ngo umuntu uvuye hanze diaspora arashaka kuvugana nawe. Who I am, ndinde wo kwanga ndinde wo kwanga kujya kuganira no mu diaspora, ndinde mpagaze he, uwo ninde? If I have that okay I'm coming, ndaje mu gihe gito. Ubwo Eva nyine yahise yitunganya vuba vuba yikubita mu kadushe, afata akantu k'agashowa, umva ahita afata akabayike nyine aragenda, ariko imvura yaramunyagiye sheri. Ariko nyine let me tell you guys, kambabwire uziko ibintu birimo umugisha bigaragara, kandi bakunda kuvuga yuko like iyo imvura iguye mu kintu sometimes nyine haba harimo umugisha mu kuntu. Umva imvura yaramunyagiye, uri kwibaza yaramunyagiye kuva he arindagera yavuye Kimironko arindagera he i Kanombe, imvura iri kumukoma sheri. Uri kwibaza umuntu ntimukundana yarayakweretse girlfriend we, shana umuntu mushyashya kuri wowe ugiye unyagirwa ngo ugiye kureba umuntu. What kind of that? Is it love? I don't know. Gusa nyine ni bon, ni byiza byahatari. So Eva yagezeyo agerayo yatitiye, imvura yamukubise. Wow, John yaramurebye amugirira impuhwe, of course yahise amuzanira agapira ke k'imbeho keza kari mu myenda, yavugaga ati uyu no mupira ndawukunda pe, nyine muri ya myenda uvuga ati no myenda ndayikunda. Arangije arabumuhasha. Abantu ko bari bakondanye imitima bavuga ngo ni south na north byari byahuye. Nyine byari buri nkweto yari yabonye yayo. Ubwo nyine akigerayo akinjira mu nzu, of course yasangiyeyo abashuti bari kumwe nijoro, ukuyemo Sonia wagiye muri wedding. Abandi bose bari bahari bari kunywa, ubwo nyine baricaye baraganira, ariko ukajya ubona John arashaka kuganiriza Eva, arashaka kumuganiriza, nyine arashaka ko bagirana big conversation, arashaka nyine ko bagirana like a private conversation, bagirana ikiganiro nyine kibanga se cyangwa abandi bantu batajemo. Uri kumva? Ubwo John nyine nk'umuntu uzi ubwenge yikojeje mu cyumba, yahise ahamagara Shema arambwira ati wabwiye Eva kansanga muri chambre. Uri kwibaza? Ubwo nyine mbebe yahise amusanga mu cyumba, nk'umuntu ukorera imbere cyane, yahise amusanga mu cyumba barahoberana. Ubwo nyine bicara ku gitanda baraganira, arambwira ati nyine nakubonye numva ndakwishimiye, uri mwiza, you look so nice, nyine nakwikundiye vraiment. Eva araseka cyane arambwira ati like seriously ni gute ushaka kumbwira ngo you love me? Last night walaye utweretse your girlfriend. John arambwira ati come on, let me tell you, kankubwiza ukuri, ndabyemera naraye mberetse girlfriend wanjye, yego ni nawe, ariko mba mbona ibyacu nta kuntu bimeze, biri kugenda bisa nkaho birangira, niyo mpamvu nakubonye nkumva ndakwishimiye. Eva biramurenga, ako nyine ku mutima somehow akabyishimira, akavuga ati wow, now ngiye kujya muri relationship no mu diaspora. What kind of days? Is this opportunity? How can I call it? Byaramunaniye, gusa ibyo byose nibyo yibazaga mu mutima we. Bakomeje kugirana ikiganiro, John akajya anyuzamo akamubwira mu kantu kaka English avanga n'ikinyarwanda, nyine nk'umuhungu ufite imitoma sheri. Ninkubwira ngo imitoma ni imitoma, Eva cyangwa se n'abakobwa muri rusange, iyo umukobwa umuteye imitoma ubu mukomye bon, ubu mukomye fresh, ubu mukomye pe.
ubwo yakomeje kumuganiriza amubwira ko nyine ibyabo bizagera aho birangire ariko amubabarire bakundane kuko yamwishimiye ari kumva ashaka gukomezanya nawe. Eva nk'umuntu utari ufite boyfriend kandi amushaka yaravuze ati why not ntagerageza nkareba ko byakunda. So yaremeye bemeranya no kuba babishyize mu ibanga kugira ngo ibyabo bibanze birangire n'iki. Ubwo nyine barahoberana nyine, ubwo nyine deal is done, kiss aho hafi. Ntabwo byari byoroshye. Ubwo nyine bahise bavuga ati ntabwo twaguma hano, reka tujye muri salo tugumane n'abandi. Nyine uri kumva nk'abasore babonye umukobwa ajya mu cyumba n'umuhungu, nicyo ushaka gutekereza? Nta kindi, having fun. Nizere ko mwanyumvishe, ntimumvugishe amagambo menshi, mumbabarire, muri kumva. Ubwo nyine akicara muri salo, nyine John nk'umuntu watsindiye umukobwa yari yamukunze guys, yari yamukunze hahandi like gukontorora ibyumviro bye byari byanze. Ubwo nyine yaracunze akimara kwicara nawe aje amurebye, nyine kwa kundi umutima wumva ati wow, nyine ukumva uri satisfied, nyine umuntu uri kumwe nawe uramwishimiye. Oh my god, byamurenze, yahise agenda ahita amukubita ikibizo. Abantu bari aho nyine bahise batungurwa, ariko nyine nk'abantu b'abajama nyine baratuza ntibabyerekana, gusa Eva isoni ziramwica nyine. I think like atekereza nijoro barayi baberetse umukunzi we araje amukubita French kiss. Uri kwibaza, byaramurenze. Uri kumva nyine n'abantu kubisobanukirwa bihita bibarenga, kubishyira mu mutwe ntabwo byumvikana. Muri icyo gihe cyose bari bari kumwe guys, Sonia yaramuhamagaye like inshuro 20, umutipe yanze kwitaba da. Ubwo nyine baraganiriyeho iminota mike, bashaka icyo kurya n'icyo kunywa. Of course umutipe ahita amuherekeza, aramusezera, arambwira ati nishimiye guhura nawe and I'm so happy kuba wanyemereye ko dukundana, ni iby'agaciro. I will try my best, nzagerageza uko nshoboye. Ubwo nyine umukobwa yahise ataha yishimye. Umva yari amaze iminsi ari gusenga ati Mana please wampaye umukunzi dukundana wa burundu, nzabyarira, tuzagumana forever, nta wundi muntu nshaka. Akajya yibaza iki nicyo kimenyetso Imana impaye. Gusa nyine kubibelivinga bikajya bitindamo gake, nyine kubyizera bigasa nkaho bigoranyemo ukuntu, ariko nyine sinzi uko nakubwira, ariko nyine it was byari byiza pe. Ubwo yaratashye nyine barayibavuga n'ijoro ryose. Ninkubwira ngo ijoro ryose ntago basinziriye, like basinziriye nk'amasaha 2. Ubwo nyine bwarakiye nko mu gitondo ku munsi ukurikiyeho, umutipe nyine uri kumva yaje mu Rwanda, bafite kujya ahantu henshi hagiye hatandukanye, akora ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Abirangije nko mu masangahe nibwo yahamagaye umukobwa, arambwira ati ndumva nyine guhura nawe, ndagukumbuye pe. Eva aratangara, arambwira ati se come on, ni gute ushobora kumbwira ngo urankumbuye kandi nijoro twaraye tuvugana ndetse n'ejo twari turi kumwe? Arambwira ati come on please, iyo kugira ngo nyine urukundo rwiyongere se cyangwa dukomeze dusigasire urukundo rwacu, tuba tugomba guhura. Like reba nk'ubu ntabwo mfite igihe kinini mu Rwanda, mfite gusubira muri Amerika, so rero reka tujye duhura uko mbishoboye, sibyo? So nk'umukobwa kubitekereza, ntago yishyura transport, nta kintu na kimwe yishyura, nta kintu like nyine nta kintu spendinga, ni wowe wenyine ugomba kugenda. Avuga ati okay ndaje nta kibazo. Ubwo nyine yaragiye asanga umutipe aramutegereje, man nyine yamukunze, yaramuhobeye nk'umuntu baherukana mu mwaka ushize. Barahoberana, barishimirana, bazi uburyo bari bameze, baraganira, baragenda bicara ahantu, baraganira, bafata akantu nyine nk'abantu badashaka ko bagera aho bagiye vuba. Bahise bakora iki? Bagiye n'amaguru, bagenda baganira, ibintu byose ubona ari byiza biryoshye. Wow,
ndababwira ati byari byiza cyane. Ubwo nyine bakomeje kugenda bageze ahantu mu nzira bafatanye mu ntoki bari kuganira. John baramuhamagaye, yakuye telefone mu mufuka arebye abona ni Sony. Of course ntabwo yagombaga kugira ute kuyihidinga umukunzi we, yakuyemo kwa kundi uri kumwe n'abantu ugiye kureba umuntu waguhamagaye kandi ku muntu w'umukunzi utuntu tw'udutima, utuntu tw'udustika twa lip nyine ring nyine umuntu wawe. Eva yarabibonye nyine nk'umuntu wari watangiye nawe gufalinga in love, nyine atangira kuzanamo akantu ka jalousie kifuhe. Nibwo yamuhobeye vuba vuba ahita amubwira ati you know I love you and I love you more, sibyo? Ariko nyine ntabwo wakomeza kutugira turi babiri, you have to choose one, ufite guhitamo umwe. Ndabyumva ndabizi ko wari uri muri relationship, kwita uyikansolinga biragoye, nanjye ntabwo nkugora, ariko nyine njyewe ngiye kuguha igihe uhitemo uwawe. Nugira vuba ugasanga ntacyahindutse nzaba mpari ku bwawe, ariko nutinda ubwo nta kundi. John yarababaye cyane cyane, ubona ko isura ye irahindutse, biramubangamiye pe, biramubangamiye, ubona ko biranababaje somehow. Ubwo nibwo yahise akora iki, bahise bataha barasezeranye, ariko basezerana bose ubona ko batabyishimiye. Eva arataha ndetse na John arataha. Eva yaratashye ari kuvuga ati John ndagukunda cyane, ariko nyine ufite guhitamo umuntu umwe, ntabwo twabaho turi babiri, ntabwo nabishobora. Niko yibwiraga ku mutima. So yaratashye araryama n'umutima utuje, ariko nyine ategereje ko John amuhamagara. Nijoro ntiyigeze amuhamagara, of course ntabwo yigeze amuhamagara. Bigeze nko hagati mu ijoro, saa sita z'ijoro yagiye kubona abona call ya John. Eva nawe ntabwo yatinze kumwitaba, yaramwitabye, bari kuvugana wumva ko barakundana. John ari kurira, Eva nawe ari kurira, nyine bafitanye urukundo, ariko nyine nta bintu bitabura imbogamizi. John bahashize nk'amasaha abiri bavugana, bararyamye. John abyutse mu gitondo yicaye ku gitanda, atekereza uburyo ki yaraye arira ari kurira Eva, na Eva ari kurira, atekereza uburyo ki akundamo Eva, atekereza n'uburyo urukundo rwe na Sonia rutari kugenda. Aravuga ati se ibi ni ibiki, ibi ni iki koko? Nibwo yahise ahamagara Sonia kuri call, arambwira ati hey love, uri kumva nka Sonia, arambwira ati hey love, so waboneka tukaganira? Arambwira ati yes I'm available. Arambwira ati okay, reka nkoreza address y'ahantu ndi and then uze duhure. Arambwira ati ntabwo duhurira mu rugo. Arambwira ati no, n'ahandi. John yahise amufata amujyana ahandi mu cafe, baraganira pe. John arambwira ati rero ndabona bimeze gutya na gutya, bose basasa inzobe hasi. John arambwira ati we have to stop. Sonia nawe nyine nk'umuntu mukuru, ibintu bari barimo nyine babonaga bitagenda bimeze ukuntu, bose babyemeranyijeho, baravuga ati okay it's fine. Bose bahise barangizanya, barahoberana, umwe acukwe n'undi agenda ukwe. Bakimara gukora break up, John umva yararebye abona imodoka harambutiyaje, yafashe akabike, niko kagira ute, niko kihuta. Yafashe akabike acaho pe, ahita ajya kureba Eva we, aramuhobera, arambwira ati nari ngukumbuye cyane. Eva amaze iyi minota yose kutigeze umpamagara. Arambwira ati hari ikintu cy'ingenzi nari ndimo kandi nawe ni ingenzi kuri wowe. Arambwira ati icyo kintu cy'ingenzi kuri njye ni iki? Mu gihe John agiye kukimubwira, Eva yahise agikeka nk'ikintu yari yamusabye, yahise ambwira ati shh, amucecekesha ku munwa, ahita amusoma. Arambwira ati I love you and I appreciate, ndashima buri kimwe cyose wakoze. John aravuga ati se urabizi ibyo nangiye kubwira? Arambwira ati ndabizi neza ko uvuye kuganira. Arambwira se wabimenye gute? Ndabiketse tusinzi nimba ari byo. Okay wabimenye. Bahise bahoberana, umwe arataha n'undi arataha. Bamaze nk'iminsi nk'ine baganira, ariko John akabangamirwa. Nibwo yaje guhamagara Eva, arambwira ati se nimba bitakubangamiye can we live together muri iki gihe gito nsigaranye, tukaba turi kubana muri apartment, nta bandi bantu bazamo, ni njye nawe,
tukaba turi kumwe ambwira ati nta kibazo naza, umva bari bakundanye. Aha okay, ubwo nyine bahise bahura baraganira, ibintu byari bon. Ubwo nyine Eva bazanye utuntu twe duke, nyine ba livinga together, batangiye kujya baganira nyine nk'abantu bari serious. John yari serious, more serious, kandi akabona umukobwa ni mwiza, yatekereza ko agiye kujyanza, akavuga ati n'umukobwa ndasanga baramujyanye. Akavuga ati okay. Nibwo yatangiye kubwira Eva ambwira ati twabyarana. Ambwira ati are you serious? Tukabyarana? Like uri serious? Ambwira ati yes, I'm serious. Ambwira ati okay, nta kintu bitwaye ariko I'm not ready. Uri kubona ndacyari gusurviving. Ambwira ati no, weho twabikora kandi abizi byagenda neza. Ambwira ati ntabwo ndi ready. Okay, nta kibazo, uzasubire hanze, nugaruka uzasanga nanjye ndi tayari. Aramubwira ati okay, ntacyo bitwaye. Gusa nyine kuba Eva ari bumubyarire nta kintu byari bimutwaye nawe. Bakomeje ku livinga together, of course. Nyine hagiraga ikintu kiba, igihe cye kigeze cyo kuba yajya muri period, abona akumweru karirenze. Avuga ati bite? Atangira kugira ubwoba n'iki, ariko nyine ntibimutera ubwoba cyane n'iki. Arangije arabwira ati ariko babe, uzi ko ntari kubona period zanjye? Ambwira ati come on, ni gute se wazibura? Ntabwo wazibura, ziraboneka, we tegereza nk'icyumweru kimwe. Eva aravuga ati nyine iyo ikintu cyakubayeho mbanza umubiri ubikubwira se cyangwa mind? Yaramubwiye ati sha byanze pe. Bahise bajya kwa muganga baripimisha everything, basanga agatara karatse shu, yatewe inda. Gusa nyine ntabwo Eva byamubabaje, yarabyakiriye ko yakundaga John. John bakimubwira yavuze ati wow, this is John. Eva aramureba ngo nguki, this is John. Oh my God, I'm happy. Umva batashye yishimye, umva inshuti n'abavandimwe bamubwira ati umva turatwite. Umva nawe byamushimishije pe. Ubwo nyine of course Eva yarabyakiriye. Umuhungu yaramukundaga guys, yaramukundaga kuri rwa rwego ibintu byose ujya gukora ujya ushyiramo Imana. Eva ibintu byose yakoraga yavuga ati se man, ibi nibyo, uyu ni wa mugisha nagusabye. Nyine kwibutsa Imana, umva biba mumeramo umugisha. Indi igize nk'ukwezi kumwe n'igice, of course John yahise asubira muri state, umukobwa asigara survivinga n'inda. Ariko John yasize amukoreye everything, stock arahaha, frig arayuzuza, mbese amukorera everything, asigaye amwishyuriye inzu like 5 months. Umva it was so nice. Ariko nyine Eva nyine aravuga ati iki ni igishuko, like anyishyuriye like 5 months, ampaye ibyo kurya, nibimara gushira byose azahita anta mu bisheke. Ariko nyine yakomeje kuba muri ubwo buzima, bakajya bagenda bavugana. Umva John sometimes anamufuira akamubwira ati ntukave mu rugo, wagiye he kutambwiye ibyo urimo? Nyine byose vraiment byose ni ukuri kambabwire. Ubwo nyine byakomeje kuba uburyohe sheri, byakomeje kuba uburyohe. Nibwo nyine Eva hashize amezi 9 arabyara ikibebe cyiza, ikibebe cyitwa Roxane sheri, ikibebe cyitwa Roxane cyiza byatari. Umva John yarishimye, mbebe aramukunda, navuga ari ikibebe gisa na se na mama, hose yarafashe yakoshye Imana, kimeze neza. John byaramushimishije, yakomeje kwita kuri Eva bidasanzwe, akomeza kujya amufasha nyine mu buzima bwa buri munsi. Oh my God, arambwira ati uri uwanjye. Umwana amaze gukuramo ukuntu, John yaje kugaruka mu Rwanda.
oh my god, yaje kugaruka mu Rwanda amukorera surprise umugore atabizi, aramupropoza, aravuga ati wow, uno mugore ni mwiza, aravuga ati uyu niwe mugore wanjye, uyu niwe wanjye. Bahita bajya gukora civile, umva babana mu buryo bwemewe n'amategeko. Ubwo nyine uri kubyumva, byari ibintu biryoshye, babanyeho muri icyo gihe bararyoshanya, ubuzima bukomeza kuryoha. John abwira Eva, anamupromisinga yuko azajya aba umugabo kandi azajya akora inshingano neza zo kuba ari umugabo, azamwitaho, nta kibazo azagira, and igihe nikigera azamusanga muri state. So ntabwo haciyeho igihe kinini, yakomeje kumushakira ibyangombwa. Eva mwiza, Eva wa John ndetse na Roxane, igihe cyarageze Imana ibafungurira amayira. Uri kwibuka imvura yaguye for the first time ajya kureba tipe, umutipe. Ni umugisha bro, ni umugisha guys. Ibintu byose ujya ukora ujya ushyiramo Imana. Ikindi mujye mwibuka ku appreciating everything. Igihe cyarageze abona visa ajya kubana n'umugabo we John byaramushimishije, byamukoze ku mutima. It was so beautiful guys, ntabwo nshaka kubyumva, byari ibintu biryoshye. Yamusanzeyo, aragenda akomereza ubuzima yo, ni ibintu byari byo kwishimira. John yararize kubona ko finally umugore we bagiye kujya babana mu buzima bwa buri munsi, bafashanye kurera umwana abona igitsure cya se, abone n'icya nyina. It was so very very good. So guys, isomo mugomba gukuramo hano, buri kintu cyose ugiye gukora please Imana yishyira imbere yawe. Mu bikorwa byawe byose bya buri munsi Imana yishyira imbere yawe. Nujya gukora ikintu ukumva udahamanya n'umutima wawe, ukumva uri kugenda bigura intege, bireke. Iyo mvuze bigura intege like ni gukora ikintu utagishaka kitakurimo, kireke nyine, ubwo ntago aba aricyo. Ariko nyine Imana ibiri mu bintu byawe byose uzajya wumva biri kugenda neza n'iki, nta mujinya. Weho fastly shyira Imana mu bintu byawe, ubundi ukora ibintu byawe neza, ibintu byose bizagenda neza. Please guys, don't forget to subscribe, share and comment. Love you. Mwah.